Reka dusome ijambo ry'Imana. Teme yacu mwayumvise ni mu gitabo cya Yohana kuri ku 9 no ku murongo wa 4. Ariko nje ngiye gusoma Abaroma 2 no kuri 7. Kabiri no kuri 7 yaravuga ngo abashaka ubwiza n'icubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora izabitura ubugingo buhoraho. Amen. Kuri 10 akavuga ngo ariko ubwiza n'icubahiro n'amahoro nizo izitura umuntu wese ukora ibyiza uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Amen. Ngibyo ibintu Imana izitura abakora neza. Yohana 9 no kuri 4 avuga ngo nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Bugiye kwira ni igihe umuntu atakibasha gukora. Amen. Hepfo hazavuga ngo nkiri mu isi ngo ndi umuco w'isi. Ijambo tugiye kuganira muri uyu mwanya tugiye kuganira n'ubundi gukora, kandi gukora ni ikintu abantu bose bumva, ndetse ni ikintu abantu birirwamo buri munsi. Buri muntu hano usibye wenda abana batoya, buri muntu mukuru yirirwa mu kazi, yirirwa mu murimo wiwe ashakisha ukuntu abaho. Umurimo wose principe zawo nuko uri gushakisha ukuntu ubona imibereho, siko bimeze buri munsi. Rero umurimo ni ikintu twese tumenyereye, ni ikintu twese duharanira, ni ikintu twese ndetse dusobanukiwe. Haleluya. Rero turaganiraho umurimo dukwiye gukora rero muri iki gihe. Byangoye cyane amahame perezida yavuze abiri: kuba waravutse, kuba uriho warahindutse. Biragoye kukubwira gukora umurimo utarahinduka. Ni ukuvuga ngo ni nk'umuntu utarabaho twamara tukambwira ngo ngaho kora, kandi utarabaho, ese uwo muntu yokora? Ntibishoboka. Ni ukuvuga ngo ikibanziriza ni ukuvuga, hanyuma wamara kuvuka ukaja ugakora ukagira imbaraga ugakora. Principe zose nta mwana ushobora gukora, ni umuntu mukuru, ni umuntu uzi icyo agiye gukora ukwiye gukora. Aya magambo badutoreye ngo tuganire muri iki gitabo cya Yohana, Yesu ngo yarasohotse arimo yigendera mu kazi kiwe. Yesu yageze asohoka, kuko usohoka mu gitondo ugiye mu kazi. Haleluya. Yesu ngo arasohoka, ngo mure gusohoka akaba noneho garagira koruteje yiwe. Yesu yageze agendana koruteje, abigishwa be baramubajije ati se bahuye ga n'uwa mwana waraho ngaho? Uwo mwana ngo yaramenyereye aho hantu yageze yicara, kandi akantu k'igitangaza gahari. Uwo mwana mu buzima bwiwe yari impumyi. Ikindi cya kabiri uwo mwana yageze asabiriza, impumyi ntiyokora, kandi udakora urasabiriza. Ubuzima bwo gusabiriza. Haleluya. Ubuzima bwo gusabiriza ni ubuzima bw'impumyi itagira icyo yokora, itagira aho yokwikura, itagira icyo yokwimarira. Ese abo Kristo turabafite? Haleluya. Haleluya. Dufite abakristo batubwira icyo bimarira, dufite abakristo b'impumyi batubwira icyo bimarira. Izero umukristo w'impumyi. Uwo mwana ngo yari aho ngaho batangiye kubazanya amakuru bayavuze, nubwo ariko rekansubira ngo buriya ra revision nayo ni nziza. Arabazamva muri revision banasive sana. Noneho wa mwana ngo yaraho barabasanya, uyu mwana uku yazizike ni nk'impuhe bari bagize, uku uyu mwana ubu buhumyi uku niki? Muzamwibaza tuse uku uyu mupagani we uku buhumyi ni ubunyabaki? Uyu mwana uyu mwana muno hari abana benshi mu ndo bimpu. Haleluya. Uyu mwana ni umukubera iki? Bamwitse n'ibyaha yakoze. Iyo umuntu ugagize n'ibibazo hari ukuntu bazashaka ko kumuterera ati reka agoke, hari ibyaha yakoze n'ubundi ni amanyanga agira, ntiyoreka kuba impu. Hari abantu bazavuga bene uko ahandi tereka reka ntabwo ari byo. Baravuga ati ni ababyeyi be bakoshe barabahana se?
papa wawe yarakoshe bigira ingaruka kubana ariko Yesu ngo arabwira ati uyu mwana ntacaha yakoze na nyina ntacaha yakoze ariko ahindutse materiel didactique kugira ngo umurimo w'Imana werekane ahindutse materiel didactique aha aba pedagogue barabizi njye sinize pedagogue ariko materiel didactique nico kintu kiza kifere comprendre leso soko materiel didactique yes yitizuri ya mwana kugira ngo yumvikanishe kiyejezi ninde Yesu ninde yitizuri mwana kugira ngo imirimo yiwe igaragare hanyuma akoraga kazi yinjira muri operation shirirji yinjira muri operation shirirji akoresheje ugondo amacyando afata amacyando asiga ku mwana ku maso ngo muri kumusiga amaso genda bana sifiwe aragenda icyakubwiye ngiye kuvuga ibindi ngiye gutinda we mana we haleluya haleluya wa mwana reka vuga amaso guhumuka hariho itimu y'abaexpert abo bantu babita ngo n'abafarisayo le farisier se nuko abafarisayo les analystes ba analyse ti uyu mwana uyu muntu wamukijije numpaga yakoze ku munsi w'isabato tuzadukora ku munsi w'isabato kubera iki yakoze ku munsi w'isabato tibikwiri uyu muntu numpaga habaho disikicyo ariko reka sinje muri ayo magambo menshi kandi sinari nateguye ko nyakuvuga cyane ex ku analyse cyane mu bintu by'Imana biza bituma utokora umurimo w'Imana hariho ama analyse maremare tuzi kumpagaza kugamaze ko umugabo mukuru komeye sawa mugaruke mugaruke icyo mvugiye ni iki uko hari abantu bavuga ukare yakana kurandoza mu bana ufite abandi bana sawa ngo kare none ngo twebwe twagize Yesu yatugiriye neza tuba bagufi tubaho n'abato hanyuma abantu bazatwibesha nguri ya mwana ngo ase kurangana gute ngo kuri kuri iyo ni analyse mwumve mu bintu by'Imana mwumve mu bintu by'Imana rero ibintu by'Imana cyakira gusa fata urebe ibizima n'ibitari bizima uca urebe ureke sawa ureke kureba iruhanda ureke kureba iruhanda kuko iyo umuntu ari mu kazi kiwe iyo uri mu kazi kawe uzukora akazi kawe imodoka ko ziratambuka hano izindi ko ziratambuka tuzitayo wewe uri mu kazi kawe gusa ukurikiye akazi uri mu kazi uri mu kazi ariko wewe urakora akazi kawe numara urusubira uje muri biriya ubishobore ntibyoshoboka abo ba analyste sasa batangira ku analyse batangira kuzana amagambo ni munsi w'isabato nibyari bimeze cyane bari bimeze nukuri kose mu gihe umuntu aso analyse ibintu by'Imana bizogucanga bizokunanira bana sifiwe sana reka ngaruke ko turavuga gukora umurimo w'Imana kandi umurimo w'Imana wose umurimo wose gukora muri rimwe yaravuze ngo gukora umurimo ngutari uwanjye ngo ni ugutsindwa gukora umurimo utari uwanjye nazo ni ugutsindwa oya nkoreshejwe wampamagare gukora umukoro utari uwanjye nabyo ugutsindwa oya nkoreshejwe wampamagare bana asifiwe sana asifiwe sana icyamere mwumve kuko ari ugutsindwa iyo uhakora ibintu bitari byawe abakristo ntago twaremewe gukora ibintu bibi nuzozukora ikintu kibuzomenya ngo si cyawe bana asifiwe sana reka mvuge gatoya hariho ama principe menshi y'umurimo ariko ngiye kuvuga ikintu cya mbere kandi sintinda principe ya mbere y'akazi ni ugukunda akazi kawe ukagakunda neza ukagakora iyo umuntu yakoze akazi niho azaboneramo na promotion ariko iyo wakoze akazi utagakunze ntabwo uzaboneramo na promotion bya bihembo batubwiye iyo wakoze akazi utaye ukishimira ngaho ntuboneka ugacerewa ibiki ni ukuvuga ngo ku kazi nta bihembo kubera yuko
ntugakunze ni ibintu ukora byo guhatwa ngaho umuririmbyi ko baraguhata ngaho pasteri ko baraguhata kugana nuko tutabizi numva bari kuvuga ba pasteri ariko kandi uko hari igihe pasteri yotegura nk'inama ya baraza ukazusanga babuze ibyo ni ibanga ryabo ariko nimba bahari uko umurimo wabagoye kina mama murategura umurimo ugasanga regularite nyinshi ntabonetse kandi se yagiye mu bikise ntakunze umurimo bibiliya zivuga ngo igitabo cy'abakorinto ba mbere ku 9:17 avuga ngo iyo nkora umurimo ntabikunze ngo se nzago iyo nkora ngononwa nari nibagiwe iyo nkora ngononwa kugononwa murabyumva nivovota nidoga nigira gute ni iyo ngo mbikora ngononwa ngo ntangororano nzabona bwana sifiwe sana muhasome neza simpavuze neza ariko nuko havuga bwana sifiwe sana ni ukuvuga ngo umurimo wose ukwiriye kuwukunda icya kabiri ni ukutaba umunebwe yesu ashimwe cyane kutaba umunebwe mu kazi bituma abashefu hari ingaruka zikomeye iyo umuntu yabaye umunebwe ni ukuvuga ngo mu bunebwe harimo ikintu cyitwa ibitotsi umunsi umwe muraza amakuru ya roti roti yavuye kagahana ni hehe i Sodoma ngo amara kuza aza umugore we muraza amakuru yose aba inkingi arasigara bashana n'abakobwa be ngo babiri ngo bamara kujana n'abakobwa be babiri ngo iyo bashikaga ngo baravuga abakobwa be bigira inama kuko babanaga na se nta wundi muryango nabo bombi bigira inama noneho batangira baravuga ati tuzobaho gute turi inkike nta musaza wa nta wundi nta wundi none tubigenze gute bamagira ka politiki niko bazazi ngo ka politiki bagira ka politiki akanama bonyine bombi ngo barangize baravuga ati data tumusindishe tumusindisha namara tubyareho tubone umwa bamakora ibyo bintu ise baramusengereye sese uko babyita gusengera ngo barangize baryamanye n'umukobwa umukobwa we direct umukobwa wawe ni ukuvuga ngo aho hantu ushaka kuvuga ikintu kimeze gute Loti yari yagiye mu ubuzima bwo gusinzira baramusinziriza babumwesha ibintu bitari byo bamubwira waho bamara bamukoresha ikintu kidakwiriye ni ukuvuga ngo hariho danje yo kuba worangara iyo urangaye neza ni ukuvuga ngo ikindi kintu njya kuvugaho uyu umukristu atamenya yuko turi mu urugamba rwo kuja mu ijuru uyu murimo tutawukora neza akazi koshira kandi akazi gashize inzara yotera mu nzu mwoburara kandi iyo mu burayi mwopfa siko bimeze none wabwirwa none nejo bundi akazi karashize nta mafaranga umara ntupfe ni ukuri rwose wopfa bana sifiwe sana nizo ngaruka ni ukubera ko warangaye akazi barakakwambura ibyo wakoraga byiza barabikwambura none ga usigaye gutyo urapfa n'umwuma igikurikira umwuma ni ugupfa bana sifiwe sana ariko mureke dukore imirimo myiza bana sifiwe sana reka mvuge ibintu bingahe nishake ndeke andi mapuresipe nari nteganyije kuvuga haya yakomoje kuri Kayini nishake simuvugeho cyane ariko Kayini yagize ikintu cy'ishari kubera imirimo myiza murumuna wiwe yari ese niwe muto yajya murumuna wiwe yari yakoze yewe ndatanga ituro nimara gutanga ituro wewe ugira ishari ry'ituro ryanje kubera ko bankunze nukora neza siko azavuga hepfo ngo ese nukora neza tuzokundwa nishake mvuge gutyo tuzokundwa twasomye ijambo ry'imana riravuga ngo abashaka ubwiza icyubahiro kudapfa bana sifiwe sana abashaka ubwiza dore turimo gushaka ubwiza meka neza umuntu abamwe bari mu kugibona kaho bagize izuru rinini bakarigira rito bakarishyiraho twatuma za bishu bwana sifiwe shega ndi umunyaminembwe muzaza munyihanganira sinzi amenya tujya twoma nyine nuko bwana sifiwe sana
bakashaka ubwiza bakigorora bakisiga bakigira gute bakambara neza bakagira gute kugira gusa kugira ngo babone ko ari beza noneho wagereka akagambo kamwe kano mu mujyi bazavuga ngo napendeze akamagenda cyane haleluya sinshaka kubasetsa ariko bibiliya yavuze ngo abashaka ubwiza abashaka icyubahiro hari ubwiza kurabushaka uri mukora ibiki ubwiza kurabushaka uri mukora ibiki hariho principe nibage hariya ariko sinayibage umushana nari ngiye kwisiga afar de bon partenaire kugira abakorana bikorwa beza mukora abo bantu sare sinamenye saha mpaye uze kunyandikira ku gapapuro iminota sigaje bwana sivesa ni ukuvuga ngo iyo bibiliya ivuga mu gitabo cy'abagalatiya kuri kane no ku icumi na karindwi haravuga ngo bamwe ngo babikundishaho ko nyamara ngo si mu buryo bwiza ngo ahubwo ngo baba bashaka ngo gutata umudendezo wanyu bamenye tiyeki uzi ukora hehe ibyawe ni gute ufite abana bameze gute abana bawe bafashe amadiplome ikanisa ryawe rimeze gute utejeje imbere gute ufite imodoka ufite inzu abana bawe muri amerika bimeze gute niturangiza rero tukamutuzana imitego dukubiteho imitego atukuzwe ni ukuri ntabwo icyo gikorwa ari cyiza ahubwo abashaka ubwiza n'icyubahiro turi mu kugishaka gute haleluya icyubahiro turi mu kugishaka gute ni izihe nzira turi mu guca nkubwira ngo tugire icyubahiro aho hari amagambo menshi mureke mbasigaho utere haleluya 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 ibikorwa byiza nibyo bizatuma tugira ku icumi havuze ngo amahoro nimushake nangwe mushyireho ibindi amahoro umugisha ubugingo buhoraho ngo iyo niyo ngororano ngo yageneye ngo abantu bakora neza bwana sifuye sana uko ndarangije yesu ashimwe cyane ndarangije ariko hari abantu bagize nabi hari abantu bakoze bakora nabi baza bakorana ikintu cya nyuma ni ukuvuga ngo muri aya mahame yo gukora neza cyangwa se amahame yo gukora dushobora gukora afeke febrise tidwa etere fo ugomba kuba umunyembaraga tidwa vuwari de reserve ukagira amareserve ni ukuvuga ngo abakirisitu amareserve ni iki amareserve umukirisitu utazugira reserve muri we uniyondoreye ugugumbu aliunipemo moyo waupendo bwana sifuye sana amen icyo nari nshaka kuvuga ni iki amareserve y'ijambo ry'imana mu buzima bwawe mu ijambo ry'imana zavuga ngo nabikire ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazogira gute kugira ngo ntazogucumuraho ariko muzibuke yesu igihe cyose n'igihe yari avuye mu masengesho y'iminsi mirongo ine ahura na satana atangira kumutanda ariko kubera ko yesu yari afite ikintu yari afite ijambo rikomeye yesu aramubwira ngo urebeje dore biranditse dore ni uku nguku reka kwibeshe ni ukuvuga ngo natwe tuzahura n'amabandi tuzahura n'abantu bashaka gutata umudendezo wacu tuzahura n'abantu bashaka kudukura mu bwiza bw'imana tuzahura n'abantu ariko kubera ko tuzaba dufite reserve kubera ko tuzaba twarariye tugahaga kubera ko tuzaba dufite ihamba bana sifuye sana kubera ko ibyo bituzuba tubifite ntabwo tuzaba ntacyo tuzaba uko twishe muri we ntacyo tuzaba
na satani batazi ko bagoswe ariko bagira gusa ngo ni ibintu bisanzwe ukaba ubaye mu buzima gusa bw'ubunebwe ubuzima bw'ubupagani ariko uyu munsi haracyari ibyiringiro yuko uhemuka Yesu ashimwe cyane haracyari ibyiringiro yuko uhemuka ugahaguruka ugakora umurimo w'Imana kwiye gukora umurimo w'uwantumye hakiri kare ugifite imbaraga ukiri umushehe ukifite akaba uko twese abantu bahageze hano muracyafite akabaraga ariko mu gihe muzongana na bamukecuru apana mwebwe ninde mukecuru uri hano twotangiraho ese mama pastor ipanda aracha bahabariko murabona nka mama pastor ipanda komero ni ramya kayiwe ureyo kubita igisirimu uriyeyo banko ngabwiriza nguko komero na ko mbangwiriza avec force twana ko mbangora shimbaraga zo mubiri yezo mubiri none aha nimo hakane none sizo none umwuka wo koranta mubiri wabona ku fitere true yawa haleluya ikicuye se ko kirava mu mwuka ko kirava mu mubiri uko ndiko bimeze tiwo koresha umwuka utari mu mwuka ngaho umwuka wawe uzoza ukore hano wonyine tubure wasibye ndarangije ariko twagendanye na muyobozi yasigaye minota ingahe mbwira itatu ayi wewe tukabazinira Yesu bana sifiwe sana kwiye gukora umurimo w'uwantumye hakiri kare mureke mbabwire iki kintu hari abantu bazabitangira abandi kubera urukundo rw'umurimo novuga Esteri yitangiye ubwoko kubera igikorwa bari bamubwiye ko ibintu bibaye bibi ibintu bicitse Esteri arahaguruka aratangira arakora aravuga ngo muze twirize tugire iminsi itatu dusenga dutake Imana tuyinginge turebe kuko hari ikintu yohindura nanje nzirengagiza itegeko nimara ngende imbere nishake ngo mpfe nzirengagiza iki itegeko kubera iki kubera amasengesho yari arimo ni ukuvuga ngo hari abantu babaye mu buzima bwo kudasenga ese wa mukristo uzoba mu buzima budasenga numara uvuge ngo kuragwana kuranisha urugamba rwacu si urugamba be n'unguru ngo dukubita n'amangumi ni urugamba turwana n'ibintu tutareba niko mu gitabo bazavuga ngo durwana n'ibintu n'imyuka mibi ngo yahantu ho mu kirere imyuka tutabona niyo yitanze akazi kacu ni ukuririmbira Imana ni ukuyiramya ni ukubwiriza ni ukufasha abakene ni ugutabara abagowe ni ukugenderera abantu mu ngoyi zabo ni ukubatabara ni ukureba umuntu muracyasurana muracyaragirirana neza ibyo bikorwa byose biriya bikorwa byiza byose bwana sefiwe sana ariko ishyari kijya Sawuli Dawidi akoze neza mama ari gukora neza Sawuli amugirira ishyari aravuga ngo ndakwica kandi umukwe ariko muzi umuntu ukwica umukwe umuntu wo muri famiye umukwe papa ariko muzi umukwe kandi batarashingira ngarunezerwa kuriya ni umunsi azobona umukwe Haleluya! Papa Gisu. Umunsi uzobona umugabo wanduze wa Aika. Haleluya! Haleluya! Isari! Dukwicho muvukana. Ugafungura uvyaro rwo muvukana. Tabona abantu. Ukamugirira nabi. Isari. Isizo bikugwa Yesu yaduhamagaye gukora. Isizo oya. Yesu yaduhamagaye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Kugira ngo iyo ngo ariyo tugenderamo. Turabo yaremye ituremeye imirimo myiza. Kandi Bibiliya ikavuga mu gitabo cy'Abagalatiya ngo mwe gucogora gukora neza. Ngo kuko ngo igihe nikigera tuzogira gute? Tuzosarura. Twamaze abasirimba iminota itatu. Na Perezida ngwino tube. Na Cordon ushaka kuze twese. Bwana Sifestan. Imana ishimwe. Kuko muri abakristo kandi muri mu kazi tube mu kazi dukorere Yesu yadutumye nk'abagaragu yizeye bakwiye kumukorera umurimo bana sife sana mukaba muvugana aho ngo reka ngume mvuge Yesu yadutumye nk'abagaragu ariko muzi wa mugaragu mubi yahaye italanto yarangiza akamagenda akayibika Yesu ngo murebe yamvuga ngo ariko wa mugaragu mubi we ariko uzi kwitwa umugaragu mubi habe na papa wawe yakubwiye ngo wa mwana uri igitangaza uzamubwira ikintu
cy'ikibazo nyine papa wakakubwira ngo wa muntu mubiwe umwana wawe mureke dukorere Yesu neza imana ibamugisha imana ibagire neza amen turirimbe ubukire ayi uni ondo